muracyari maso yishira abantu bakarimbuka kugira ngo n'ibizima byateye aha kandi basinziranye ibitotsi ariko ari byo basinziriye bavuga ntawandenganya yari intego mbere ni igitambo nimurebaho impongoro zikigesheje aho umuntu akubona mu rusengero akabona umurokore mwiza yagusanga mu birori akabona n'abantu babiri bagize gute impongoro igitambo zagize gute hari umuntu umwe umaze iminsi angisha inama arambwira ati abantu nyobora ko bamaze kunanira ati hari inama nari narabahaye ngaho mbwira niba ariyo ntiwabahaye iyihe arambwira ngo narababwiye ngo ibyo mujye mubyigira muri iyo ngiyo ariko nimuriza muri korari mubyihorere iyo uri umushomeri kikugerageza kiba ari igishomeri iyo ufite akazi uri ahantu mu biro n'amashini mbese utikoraho muri VIP bose nacyo kiba ari ikintu cy'ikintuza iyo utazi kwiyandika izina nuko kiba kimeze iyo urimo bitewe mbese kirakubwira kiti nawe ujye witwara nk'ankanga ariko nimuhumura bera tuzata inzira y'ukuri kuri Ganza TV show kora subscribe comment ndetse na share ku biganiro byacu bya buri munsi rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 5 ndumva ntacyo byaba bitwaye tugerageje kwiyadabuta mu ntego cyane ko ari intego nziza niba hari abandi bayituganirijeho dukomereza aho bari bageze kandi Imana yo mu ijuru iduhe kubumwe no guhuza umutima mu izina rya Yesu Kristo. Mu murongo wa 14 haranditse ngo ni icyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke Kristo abone uko akumurikira. Amen. Dusubiremo. Nico gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka ugira ute? Kanguka ugira ute? Kristo abone uko akumurikira. Ubwo bishatse gusobanura ngo udakangutse ntabwo Kristo agira ate. Ndashaka kumenya muri iki giterane abantu bakeneye kumurikirwa na Kristo bazamura ibiganza byombi batere hariya twumva aho baherereye. Iyo nyikirije ntabwo dayimoni bamfata nanjye ni amen. Imana niyo abana ku butoni akwibukagiye wamugarura nanjye ndashaka kumurikirwa nawe ni mu nyakire. Haleluya. Ndimo nekereza nsanga Imana irikunda yashyizeho abamarayika n'ibizima n'abakuru n'abakerubi bazajya bahora bayikinira bayitambira. Iravuga ati n'abaririmbyi nibananirwa bazakomerezeho. Irangije ndibonye bidahagije iravuga ati abo nzatunganya bakera kugeza ku mperuka nibagera mu ijuru nibashaka bazaba ari ba pastori nta wundi murimo nzabaha. Hari undi muntu rero wabihishuriwe agira ati tuzabe ibihumbi tuzamurikiza tuzamurimbira twese tutiurima anikira mukamuri byose ariko basobanura ikirimbo azakora mu bwami icyambere muri Yesaya cya 5 harwango kabiri kuri wanjye yenuruzarwe iyo usomye amagambo bakareba umusozo usanga kuri ari bwo bwiza bwo gusobanura ijambo ry'Imana. Urugero haje abantu cyangwa ukigisha ati Eliya yazamutse Karumeli n'abahanga baramanuka abantu benshi batabyumva ariko Yehova yigize igatungura cyane ikagira iti wazamukanye na Eliya panane kwenye mizani gusa nako kuchini kumudiri wazamukanye na Eliya icho kumbe
bazatwumve nabi ngo bagire ngo twabaririmbire indirimbo nabo baririmbuza abandi none se kandi barimo bayihimbye naringiye kubabaza ari ushaka akabaririmba akabyumvikana neza byari igihe bigiye ndashimira Imana ijambo ryayo mu ndirimbo abafashijwe nazo zirindwi n'abazirindwi bagire bati icyari mu ndirimbo havamo imbaraga havamo iki icyari cyatuma indirimbo n'abageze yirukanye abadayimoni kubera indirimbo z'abaririmbyi bari hano n'abari basigaye birukanye mu izina ryawe icyapa indirimbo y'umufungo eshanu rukinguye hejuru muri iki gihe ikingo cyangwa ikinguke abazakiza baraza haleluya aserutse n'ubuyobozi bw'umunota 50 bari muri konseri bari 20 numvaga nanjye nashyiramo indirimbo wawe Imana ikiri hejuru yawe narimo ndeba abantu babiri batari umuhamagaro wabo kimwe mu bintu by'umuhamagaro wabo turirimba Imana kuri rusange n'amakuru wawe Imana ikiri hejuru yawe tugeze ku kintu cyitwa gusenga kugira gute iyo dusenga tubanye neza tuba turi kwiganiriza amasengesho akagira inzitizi nyinshi kubiganiriza abantu ku rwego ushobora kumara umwaka usenga nta na rimwe riragera ku Mana kuko atari yo ntego reka tuhatambuke ariko wumve iri jambo rivuga ngo iyo umuntu asenga aba ari kuganira n'iki icya gatatu ni ijambo ry'Imana ijambo ry'iki ijambo ry'iki
Imana iri kuvugana nawe hari yako ku itariki ya 2024 Imana iragusanga ngo ugakanomisa kugira ute Kristo abona uko agira ate ikitonderwa iki giterana bagiteguye batarabaho nabasenanye n'abataramenyana Imana rero iteguye ko ari uko bizagenda n'iri jambo rizavugwa n'umusabwa ngo nta ndurivugira ubusa ubw'intego y'igiterane bwo ngo kanguka nuko hari abantu bagize gute muri ibyo watanze abaririmbyi bari hano guhimba yaririmbye indirimbo ya Pantekote ya 86 mu Gakiza afite n'igitero kivuga ngo abasiziri yura bakabura ntabwo mwapfa kuyimenya muzi kubita utababara abasiziri yura bakabura cyane cyane abarusha urugendo bamudusange kuri wa munsi ubwo uzuzaga abigishwa bawe ikitonderwa ntabwo wapfa gukanguka ugukangura nawe ukangurwa utazi ubwoko bw'ibitotsi utunze ibyo maze kumenya ibyo namaze gusoma muri Bibiliya bifite amoko arenga 10 ariko kubera ko tutabwiriza nk'abenda kurara dupfuye tugiye kubaganiriza amoko 5 nitugera muri 2 cyangwa 3 tukabona ntimwumva turahita tubireka akabuza ubuguzi amategeko y'ubucuruzi n'ishoramari aravuga ngo kirazira kujyana ahantu ibintu babifitiye ubushake ariko batabifitiye ubushobozi hari igihe umuntu aba ashaka inyama kandi zaruriye kandi afite desa ya dodo Yesu yaravuze ngo ariko bafite inzara n'iki mu makosa bigisha tugira ikintu cyo gutsindira abantu ubutumwa batabushaka niyo mpamvu muduhitanyamo ngo ariko buriya ngo wazapfa kuzana runaka wijuse akandi kigize gute kandi gihiye naho umuhanga wo kurya araragiza umunyamurengo akandagira mu buki naho indi shonje n'ikirura kigize gute niko Salomo yavuze apeti n'inzara ushonje araryoherwa abafite inyota yo kumva ijambo ry'Imana bongere bagire bati amen bagiye he Mana haleluya ubwoko bwa mbere icyitonderwa ntarabujyaho satani ni gahunda yihaye kugira ngo asinzirize abantu ntibazakanguke ubwoko bwa mbere ni ubwoko bwanyu mu Busanza n'abashyitsi banyu bikamashashi abantu bazi ko bari mu giterane bagire barya ubwo ubwoko bwa mbere nitwe bureba urumva nawe pastor nshuti yanjye Celestin zabura nawe ubwo burakureba ubwo waje kera narakubashaga ariko ubora nyiganzo abari hano twese n'abakameramani n'abigisha ubu bwoko bwa mbere nitwe bugize gute bureba kandi mu moko y'ibitotsi muracyari maso ubu mwateguye nibwo bubi kuko n'ubwoko bw'isarudi buvuga ngo ufite izina ry'uko uriho kandi biterwa n'uko byumva iyo umuntu akubwiye ngo kanguka nurangiza ugira ute muvuge muzuke ugira ute aruzuka atarapfa bishatse gusobanura rero ngo muri iki giterane Imana ifitemo abapfu benshi uwo mwegeranye mubwira ngo Imana igufashe ntaba ari wowe Bose muraza kundenganya igihe n'igihe wateguye intego wabujijije ubusa kabisa kandi nanjye ubwo iyo ntayiyadabutamo barakuvuga ati ni umwigisha uciriritse hari abantu naganije barabiseka ariko byari bifite icyo bisobanuye umugabo ngo yabwiye umugore ati hari mu nzara ati ntengere ubugari bumare ati ntabwo wamumara shere ati reka nze mwereke aba bamukojeje ndondo araburangije abana batangira kwayura begera se barareba ati papa urabuturaje aravuga ati bana banjye mwihangane yari intego none reka mbabaze n'igihe wateguye intego ibyo mvuga byose murabyumva kandi mubyumvire yari inki uvuga ngo kanguka ugire ute nisabone ukagira ate kandi kiraje abakiri maso
ingenzi ze ziri kumwe nawe muri gumoro zimenya ko mugenzi wabo yapfuye. Iyi ntumbi bayijyanye muri moruge bakayirambika kuva ntabwo barangurikire Noheli nanjye n'unyumva nabi dore mwirirwa mudukritika. Ni intego twisangiye mu Busanza ivuga ngo usinziriye arya korali yabiteguriye ni mwebwe ubwo wasanga rimwe mufite nyinshi. Reka tuganire rero isi ngoma yabindeshye murakoze ubwo munanyegereye. Intumbi yo ishyize muri moruge ngenzi yayo bakaza bakayigereka hejuru. Hari ubwo imenya ko hari indi yigiye hejuru. Icya kabiri intumbi irareba. Umuntu uyikiriza Imana nawe nasenga ikiriza mwumve mwitane. Intumbi irareba. Intumbi irumva. Intumbi irakora. Intumbi iragenda. Intumbi imenya ko yambaye ubusa. Wampa Imana nyir'itorero igakangura izi ntumbi ikazizo. Uzi ijambo bahuriraho murongeye muracitse. Ni ijambo rivuga ngo umutima ntuducira iki. Umuntu wapfuye umutima uratera. Ni icyo kimenyetso. Ngo twarakuvuze ngo ariko ngo byarakubabaje ubwo byakubaje ngo wihangane ngo nukuri umwana mu mwuka ngo ariko ngo twebwe imitima ntiducira iki. Umuntu wapfuye umutima ntutera. Intego iryoshye. Navuga ni kujya kure y'intego bwaba ari ubuyobesha gusohora nkabona pasiteri igitero kirimo intego. Ntabwo biba ntabwo abantu bapfa kuyihambira. Niba namwe mwarayiteguye igitunguro nayo nicyo bivuze. Muracyari maso? Ngira perezida zibamo intege nke abantu banyebora imitasoza. Muracyari maso? Abantu bari hano bize teoloji hari ibintu bita ngo ni demokarasi na teokarasi. Ukwivanga kw'iyobokamana n'ibindi nabyo byitwa maraya. Muzasanga mu byashuwe maraya ni ukwivanga. Iyo tuba turimo mu giterane bano bahungu iyo barimo bahunga izi mpuzamitagira isoni bimwe nkabyibagirwa. Ariko iyo tuba turimo mu masengesho nari kubigisha ku butumwa bwahawe itorero ryitwa Perugamo. Mu bintu Kristo yagaye Perugamo yabigaye ko bafite n'umuntu witwa Balamu. Kandi Balamu yari yarapfuye ariko ubwo bari bafite umwuka wa Balamu wigishije abisirayeli kugira ngo barye intonorano kandi bagire gute basambana. Mugaruke hano hafi. Pawulo yandikira Abaroma yarababwiye ngo ndabinginze kubw'imbabazi z'Imana mutange imibiri yanyu y'ibitambo bizima. Ni Abaroma 12. Aravuga ngo kandi ntimwishushanye n'abaryari. Ari ikintu cyatumye Sarudi ipfa. Ikintu cyatumye aba bantu bapfa nuko bari barisanishije n'abaryari. Izo rero zitwa inama za Balamu. Imana imbabare ngarukiyeho. Imana uzaduha abantu banatubiganire ndabyizeye. Hanyuma ibyo bitotsi bya Sarudi rero nibyo bitotsi bya Lazaro, ni nabyo bitotsi by'abantu turi kumwe muri iki giterane, ariko dufite kwizera ko Imana ituzura mu izina rya Yesu. Hakaza igice cya kabiri, njyewe iyo unyikirije uba umeze nk'umukamyi ukamya iby'umwuka bindimo. Iyo unyihoreye rero uba umeze nk'umunyabwake utashye nta kintu afite kandi dayari yamwizaniye. Hanyuma ibitotsi bya kabiri ni iby'abasaza. Nimunyikiriza ndababasobanura bande Abefeso 5:22 hari ijambo rivuga ngo Kristo kugeza 25 ngo azeza itorero aryogesha amazi n'ijambo aryishire rifite ubwiza ridafite iki zinga cyangwa umuki. Umunkanyari rero ni iki? Ni icyaha giterwa no gusaza mu mwuka, kikaba gikunda kwibanda ku bantu bamaze igihe mu rusengero bagenda icyo bita marishizire plasi. Mu byiciro bitanu bijya mu ijuru harimo ikigenda giti azagerayo
ugenda ugwiza iki arabwiriza ashumbe aribe ariko wari umuzi muri na 18 nibe icyo gihe si ngombwa ko mubyumva mwese babwirwa benshi ariko mbere y'uko ureba iby'abandi imyaka umaze muri iyi nzira umaze kuyimaramo iki iyo umuntu ari masaza agira indwara 5 ndabona mureba nk'abankurikiye ariko mwongere mugere muri vuga cyane ngo amen indwara ya mbere ni ugutakaza apeti abantu bakuru bari hano barabizi bategura bife inkoko amafi amafiriti amasalade abahungu bakiri batoya yewe ugasanga bayipanze muzehe ati muyihewe iki tugomba ibisigo n'abandi muzehe ati muyihewe iki nta kintu kiri nko gusaza imburagihe niba ukunda ibisirimba n'indirimbo umwanya w'ijambo ry'Imana wajyamo ugacatinga cyangwa ugasohoka nka ba baturage niba n'abandi bashaje bahamaze neza naho washaje imbura yego rakamerewa izamure nawe 2 iyo mutera none ishurirwa abantu badasoma biye bakunda gupinga utuko yakurikiranye ijambo ry'Imana Paulo yavugaga imyaka 3 amabona ryari yenda kuhava ku wa mbere w'iminsi 7 muri Efeso umwuka yera ababwiye ko batazongera kubonana utuka aramukurikirana basangira ingaburo bagiye kumuha ibiryo utuka aramukurikirana Paulo arabaganira ngo ibiryo bitaraza batumira amatabaza arabyihorera bigeze mu gicuku saa 9 utuka abati kuzabona ijambo nk'iri n'ubu n'ukurigendera arabatereka mfata akayaga komeze kirere aja mwidirisha icyaha utuko yakoze nisi n'icyaha kiba mu gice cya 5 cy'ibyaha cyitwa amakosa ntabwo utuko tukimurusha kuko ikintu yakoze imbaraga nyinshi yazishyize hanze iyo azishyira mu nzu niho aba yaraguye impamvu yaguye hanze nuko ari imbaraga ze nyinshi ziri muracyari maso uwatubona twambaye inifomu n'amakaruvati ku cyumweru yagira ngo duhora mu rusengero ariko imbaraga zacu nyinshi ziba hehe waza mu cyumba cy'iwanyu ku mugezi ngo arebe ko hakubona urwana n'agake kuko imbaraga zacu nyinshi ziba hehe umutuko wagutera ibuye ikimenyetso cy'uko Imana itamugaye ni uko atapfuye uzibeshya ugurire wowe kuko hari ukuzura kimwe mu bimenyetso byerekana ko ubuzima bw'umwuka ntabwo kigira ni ukurambirwa ijambo ry'Imana bitewe n'uko dufite igihe kandi igihe nayo gukora imyaka 10 abaririmbyi bakeneye kuririmba indirimbo nyinshi yaba byakundaga mugatera agakorasi gake n'indirimbo imwe ubundi tukumva ijambo ry'Imana nk'amasaha 30 jambo ry'Imana Yesu izareka ariko iyo umuntu yamaze gufatwa n'ibitotsi by'abasaza aba yumva ashaka kwinywera iki ubone ngatangira bati uyu mwigisha yigishije neza ariko yaturambiye ubutaha ntazagera ati ndashimira Imana yaturondeye igasanga ibitotsi byaradukoranije umuntu uhagarariye ibitotsi muramuzi muranyihoreka amatambuka uhagarariye ibitotsi muramuzi kugira ngo mumenye abantu bayobora ingo bayobora imiryango bayobora ibyumba bayobora korari n'aba bashumba bagenzi banjye umuntu wese ufite icyo ayobora niba ayobora n'umudugudu cyangwa irondo agira ati ufite icyo ayobora wese niba uyobora na karabu ku ishuri zamura ufite icyo ayobora ubuyobozi bwegera abaturage mu Rwanda ufite icyo ayobora nanjye ndibi aha ni ibitotsi bya Aburahamu biriya bitotsi bihagarara ibitotsi by'abayobozi
ibitotsi bya Aburahamu munyikirize byande terwa no gutinda mu rusengero n'imyaka y'izabukuru ngo yirukanye inkomo mu gitondo saa 3 bivuze ngo byutse wari ufite igihamagara saa 4 saa 10 saa 6 yiriza zamura haleluya akaba yizamuye mu wa mbere ageze saa 8 ati kutakiza ku mama ati bananiwe kutakiza nijoro basi atugera mu rugo ngize nte naho ku mama ati mbandi mukazi naho niba ture ati mbandi kubwira umugore ngo agira ati anyorose icyo nagize nte icyo namuzi bijya basakera kirekerekana babihende ngo ntibakiza sinapfira itore nzaza nzigihe gize nte inkongoro ngo zirabwirana ati ibitotsi by'ikirenga renga byagize gute ngo zitangira kujya zirindira hafi yawe ati kandi barabati zikiru yawe ati umwuka uri ishuri ryakwegereye uko bikata intego y'igiterane avuga ngo iki korari uvuga cyane yewe ntabwo kugira ute Kristo abona uko agira ngo yaje kunanirwa ku kirengarenga agira ati wari mbisanye agira ate komantere kavuga ngo kubera ko yasinziriye yirukana ngo yarotaga yirukana nayo inkongoro zikaba ati imukirye ni inzozi ntabwo nuko aribyo yasinziranye abagore bari hano babyaye iyo umwana asinziriye arira arotagira ate arotagira ate aba yakangutse nuko aribyo yagize ati dufite abantu basinziriye bayobora ku buryo ashobora guhagarara hano kandi Imana izi guhishira abantu bayo mugire muke Imana bakwimye icyubahiro ngiye kuyibarega ko mwenye icyubahiro Imana ihishira abantu bakabwiriza Imana ihishira abantu bagashumba muracyari maso Imana ihishira abantu bakarimbuka kugira ngo ni ibizima byateye aha kandi basinziranye ibitotsi ariko aribyo basinziriye bavuga ntawandenganya yari intego kandi igitambo kibamo amoko ane icya mbere utinena yikoreho arya utinena yikoreho arya icya mbere ni igitambo nimureba aho inkongoro zikigejeje aho umuntu akubona mu rusengero akabona umurokore mwiza yagusanga mu birori akabona ni abantu babiri bagize gute inkongoro igitambo zageze gute hari umuntu umwe umaze iminsi angisha inama arambwira ati abantu nyobora ko bamaze kunanira ati hari inama nari narabahaye ngaho mbwira niba ariyo ntiwabahaye iyihe arambwira ngo narababwiye ngo ibyo mujye mubyigira muri iyo ngiyo ariko nimuza muri korari mubyihorere ngewe aho kubyigira ngiyo nabyigira ndi mu rusengero kuko niba habuze abandi bantu birukana amagini naho iriya muba mwagiye satani aba ameze atya muracyari maso ibitotsi bya gatatu byitwa ibya Eliya nimunyikiriza ndabibasobanurira ibyande kandi bisobanura ibitotsi bifata Eliya abashumba nta wundi byatiye Eliya abereye maso igitambo umunsi wose kabiri arasenza umuriro ugize ute uramanuka gatatu umuriro n'imbaraga bimanukanye biteye abisirayeli kwikubita hasi bati Uwiteka ni we kane amabuye bari bazanye kumutera yose amanutse munsi y'umusozi gatanu yisha abahanuzi ariko ibitotsi ntibyamutiye muzi icyo bisobanura muranyihoreye birasobanura ngo Imana ntabwo ijya igendera ku mateka yanjye yewe kuko sinyayirusha ngo nabwirije inaka n'irunaka ngo kuri YouTube ngo hariho ibyigisho bye ngo yazengurutse amaparuwasi n'amatorero ngo yabaye evangeliste no hanze y'igihugu reka ibyo ntiwabirisha Imana ntigendera ku mateka y'umuntu ugendera ku mateka y'umuntu iyo yakurusha munyikiriza Imana tuyirusha amateka ukeneye none rero
Ibi bitotsi rero biterwa n'uruhurirane rw'ibibazo, urwandiko rwa Yezebeli, amagambo y'incamugongo, inzara yaherukaga kurya kera muri cya gihe kwaba umupfakazi, hanyuma n'urugendo rw'umunsi umwe mu ishyamba n'ibibazo magana ibibazo. Abarokore barabizi amakuba n'ibyago ku mukiranutsi ni bingahe. Wageze munsi y'igiti cy'umurotemu aravuga ati ndarambiwe, yisabira kugira ngo gupfa, agisenga bene ayo masengesho bita amadedezwanyo ngo ni uko agira ati. Hanyuma ikindi kintu gitangaje ni uko ibitotsi bya Aburahamu, se murangurikiye, azakangurwa n'uko Imana yongera ikamwubaka. Nzongera kukubaka nawe uzaba wubakitse, ariko Imana ntizongera kubaka iriya ngo bakanguke, ahubwo birasaba ko abashumba mushaka umutsima uhagije n'agacuma k'iki, kandi rimwe inshuro zinga. None se muri iyi nzara ya Rumanura banaruzagayura uzakuraho imitsima nk'iyi? Ubu gahunda igezweho hari ukurya igihanga cy'indogobe ukakirisha amahorongoro y'inuma, kandi nabyo si ku buntu, ugomba kubitegera. Bivuze ngo ushobora guhamagara umwigisha no hanze y'igihugu, yaza ugashaka icyaha y'abantu ugasanga ni igihanga cy'indogobe, kandi mwamwishyure na tike y'indege. Kandi mwihangane niko kuri guhari, inzara yarateye. Ubwo yari yazakanguka ate? Imana niyo ibizi. Muracyari imbere y'Imana. Ibitotsi bya kane ni ibitotsi by'Ikorinto. Byahe? Ibi bitotsi byo biterwa no kutarya igaburo. Abakristo bari hano iwanyu bategura ameza y'umwami ntimuyegere. Muniza agasakanga singa mwatubite. Barategura igaburo rigera mufite bene wanyu ngo babatereshe, ugahita ugira ute? Mbese ni nko kubibwira uti ibyo narisinziriye n'ibike bihajyemo n'ibindi. Iri gaburo rikiza abakristo ibyago 12. Ni ukuvuga ngo gutegera igaburo kabiri ukarirya hamwe ufite ibibazo, gatatu ukarijyana amanyanga n'ibindi bintu byakwanuje n'uburyo butariho. Menya ngo byabyagura bihamagaye icya 14 bidukiza ibitotsi byo mu mwuka. Ibyo bitotsi uzasinzira nihaza n'abigisha bahehe nubwo bakuvugiriza impanda mu gutwi. Hanyuma ibitotsi bya 5 tubisanga muri Luka 22:45 byitwa ibitotsi by'intumwa. Ibitotsi byande ngo nuko umwami Yesu agarutse asanga intumwa ze zisinzirijwe n'agahinda. Ngewe narebye haleluya mutera n'agahinda mufite, abantu muze kwihambira. Abapfushije ubukwe, abandikiwe kontrivasiyo, abatsitswe mu bizamini, ababuze umukode, abafite apeti babuze ibyo barya, ababuze imisanzu y'ibiterane. Ariko ukuntu abapende bihambira, ukihambira ukazamura haleluya, Imana imuhumugisha ikuremera amashimwe yakira kandi muri haleluya. Satani yashakiye buri wese uduhinda twe. Ubu nuko twavuye mu materaniro atandukanye, pasiteri bakadusengera, ubundi buri wese usanga ikiganza yagikiza. Amakuru ni meza gahoro. Bite nuko atari wowe. Uhinga nk'abandi bakezo karuhuki, wafumbira cyane bikanga bikuma, indirimbo yawe ikagira icyangiye umuntu giterane, ugajya twibyitwa ngo wahinduye uti agahinda karakanyagwa. Kandi kubera ukuntu Satani ari seki, muracyari maso? Abari maso, haleluya. Satani azi kugerageza umuntu ikigeragezo kingana nawe. Iyo uri umushomeri kikugerageza kiba ari igishomeri. Iyo ufite akazi uri ahantu mu biro n'amashini, mbese utikoraho muri VIP boss, nacyo kiba ari ikintu cy'ikintuza. Iyo utazi kwiyandika izina nuko kiba kimeze. Iyo uri bitewe mbese kirakubwira kiti nawe ujye witwara nk'ankanga.
ariko nimuhumura bera tuzataha nimuhumura bera tuzataha Satani nashaka Jya mwerekeza na kamera hariya murebe ukuntu abantu bajya barakomera tuba twafashe mwongere mushyiremo amashyi abakameramani babarebe nimuhumura bera tuzataha tugahereza abaririmbyi indaya bukuru kuko icya gatanu twasize gisobanura amasengesho iyo turirimbye tuba dusenze hashimirwe Imana se w'Umwami Yesu n'iri ngiri iryumvise abizeye mu y'icyubahiro muzamure haleluya amen hanyuma umwicarize uwundi
igiterane arafashwa arangije avuga ati ejo nzabwira murumuna wanjye. Aragenda avuga ati twagize igiterane cyiza kandi twafashijwe, ndumva nizeye ko n'ejo tuzafashwa. Murumuna we agira ngo ni HCR izazana amavuta n'umuceri. Araza arategereza araheba, bamaze gutera ubuntu abwira mukuru we ati umunyabinyoma ko wambwiye ko ejo mwafashijwe, uyu munsi ababafasha ntabwo baje. Ahubwo ati ese baje ahubwo ntibakugezeho. Ati ntabwo nababonye, atari kujya gucika bica amarenga, natangajwe nuko batananyanditse. Arangije avuga ati ntiwabonaga igihe abantu bigira gutya abantu batera hanyuma n'abahaye ijambo. Ati ntabibonye. Aravuga ngo burya abadufasha bari baje, abadufasha bahageze. Zamura haleluya mu izina rya Yesu. Tumenya bantu yagashira cyangwa gatobiga hiye ariko si yo mpamvu umuco w'abakende yewe umuco w'abayuda. Hari umuntu uri kumva inkunga y'Imana muri iki giterane mu rwego amen. Uwo ntabwo ari umutima mwiza urusha abandi, ahubwo abafasha n'ijuru bakugezeho. Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe, yongera ihimbazwe. Iyi niyo yambwiye ngo ntukirate uri umuseriveri, ngewe n'ijya uhaha ni nanjye utekera abana banjye wowe ugaseriva. Turashimira data ko yadutekeye neza. Amashashi hari amagunguru y'amaji, hanyuma namwe mufite amagunguru y'amata, hari naho nabonye ingunguru y'ubuki hano icaracara. Nanjye rero uyu mutsima ndi guseka urimo intungamubiri zose, kandi mujye munatwumva. Uyu munsi APR yakinnye nazi Kigali, kuba tutagiye kuri stade tukiyizira hano kureba Yesu. Uwo mushaka aramubona, yongera kwiyereke, yongera kwiyereke. Ariza Imana, haleluya. Tugira abantu batatu bataranga bavuga ko Imana yagambiriye cyane kubaho, abatarangaye batatu bavuga ko Imana yagambiriye cyane kubaho. Uwo mwegeranye cyangwa ukuri inyuma mubwire ngo kuri Yesu ikintu cyose kirabara. N'aka kantu tuba dukoze urumva akaza kubwira ni kuri Yesu ikintu cyose kirabara. Mu ijuru barabyandika, mu ijuru barabyandika. Kubera mwitwara neza reka mbabwira kandi Yesu ntashobora gucira iwawe utagutese. Aya macandwe ucira bakaguca bitanga i Kigali, Yesu ntiyayacira iwawe. Ntase kukubwira ngo bwira mugenzi wawe ukamujingira. Kiriya si ikiganza cye, ni ikiganza cy'Imana iri guhaha. Umushyiremo amashyi y'uko kwamererwa nawe ubundi abanyarwanda. Usanga abatabizi bavuga ngo turakabye, twareka gukabya se bikagenda gute? Nta kintu na kimwe wakora mu bunebwe uzakigera. Kandi hari n'ishurirwa ryize ahantu henshi gukora ibiterane ntibyemewe. Ubu rero antene z'ijuru Imana yazerekeje mu Busanza. Ariko nimureka mbabwire mwihangane turekera abaririmbyi baririmbe, hari igihe
umuntu yafashwe ukabona aragiye. Ukuri pe ibintu rwose wakuzuzwa zigahita ziva ukabona akanizi wagiye kubwiriza Gisenyi agahita atahira. Muramenye rero ntatahira hano, ariko ndashimira Imana ko ijuru ryatwibutse. Uwiteka aratwibutse atumaze umurara n'amarembo y'ikuzimu nayo ntazadushobora. Hahirwa umuntu utoranyukana neza akirema muri kariga. Abasore b'imigenda bazagenda barume, abasore bazananirwa, ariko abizeye izina ryawe Mwami Uwiteka bazagenda ntibazananirwa. Bazagurukisha amababa yabo bakomere, bazagenda ntibazacogomurebe. Hano twashyizeho ikimenyetso, Uwiteka azabanuke n'amarembo y'ikuzimu nayo ntazadushobora. Reka tujye inama ni Uwiteka avuga, tuze gutumira Pasiteri Celestine atwingingira Imana idukangure. Yego nari nsigaranye ijambo ryitwa ikimenyetso kimwe muri byinshi byerekana ko wasinziriye. Ni ijambo ryitwa kuneshwa. Iyo ibitotsi byamaze kubaho koronike, uneshwa n'ibintu byose wagiraga gute banesha. Ijambo ry'Imana ikatubwira ko tugomba kunesha ibintu bitandatu. Ndacyahari n'ikimenyimenyi, nzarangiza uyu mwaka ndi amahoro n'umugore wanjye n'abana. Ababyizeye nabo tujyane. Haleluya. Zagaruka njyewe zaza kubigisha intambara eshatu tugomba kurwanya, tukazirigura, tukazikura amenyo, tukazirahira ubutare mu izina rya Yesu Kristo. Nitwaye neza babwira impamvu tuzazitsinda mu bwabo. Yego nuko umugabo utunganyije arafanda intare yo mu muryango wa Yuda. Abakunzi be muhaguruke tumubwire ngo turakwemera. Mwese muhaguruke mwe ngo turakwemera. Mose yabwiye Farawo ngo nta kintu na kimwe tuzasiga mu Egiputa habe n'urwara. Natwe kubera impamvu z'akazi turacyariho, uyu mwaka tuwambutse amahoro mu izina rya Yesu. Tubaye ku itariki ya mbere turi mu giterane, tugomba no kuzagera ku munani turi mu mavuta. Ababyakira ubwabo amena. Wongera umubwira ngo ibyacu bikorwa mu kwizera gutya gusa. Vugana n'Imana yawe. Ubutayu ntabwo bukemewe. Imana ibwimuriye hano. Nubwo ari benshi ariko ikirenge ku Mana, iforoma Imana yakuremyemo yarayishugunye, ntawe muhuje karite. Bwira Imana ngo niba yakwigirira icya Mose, underere neza muri iki giterane nk'uko wayobewe hano kuri byayo. Kandi niba warayihemukiye, ibitotsi bikagutera gusambana no gukora ibindi byaha by'uburyo butari bumwe, uri umusazi, uri itungo, uri n'umusinzi, yemeye kuguha imbabazi, urazakira. Yemeye kuguha ubugingo, urazakira. Waracowe ucika intege cyangwa nturakizwa, ariko Kristo umwuka turamwizera tukamubona ateze amaboko ngo akwakire. Niba ushaka ko tugusengera by'umwihariko, zamura ikiganza cyawe. Urakoze cyane. Abazamuye mwese muze mwiruka. Yesu yahinda aha ngaha.